izi rubi igihumbi urabona ko zihwanye n'amadolari ibihumbi 5 urabibona zihwanye n'amadolari ibihumbi 5 ndakeka ari nka miliyoni 7 z'amanyarwanda. Hari abantu ubwira ko uri gukorera amafaranga muri Ruby Network hanyuma bagatangira bakavuga ese ayo mafaranga atabasha kubikurika, none se ayo mafaranga tuzayabikuza ryari? Mbese abantu baba bumva ko bakorera amafaranga bagahita bayabikuza. Cyakoze abo bantu nkatwe nyine tuba tumenyereye ibi bintu by'amamining, iyo tubarebye nyine tubura uko tubigenza ubundi tukabareka. Bitewe nuko umuntu umeze gutyo nta kintu uba wamubwira nyine ngo acyumve. Umuntu wumva ko nyine ari bukorera amafaranga ku kanya agahita yabikuza, uwo muntu nta kintu wahita umukorera, uramurika akagenda. Bitewe nuko urumva ko niba umubwiye ikintu kizamuha amafaranga mu minsi iri imbere akumva ko we yahita ajyamo agahita abikuza. Guys, be serious muri iyi mirimo. Aka ni akazi tuba turi gukora. Aka ni akazi tuba turi gukora nkuko mu gitondo ubyuka ukajya mu kazi, nakana ko mujye mugafata gutyo. Ntukumve ko uyu munsi uri buhita ubona amafaranga. Guys, nkwibutse ko iyi Ruby Network ntabwo bisaba gushora. Zino mining tuba turi gukora nta gishoro bisaba, nta gishoro na kimwe. Kuzikora ni ubuntu, kuzimayininga ni ubuntu, hanyuma ugategereza igihe zizagera ku isoko. Uba ugomba gutegereza igihe zizagera ku isoko. Iyi Ruby Network amakuru baherutse kuduha ba nyir'umushinga batubwiye ko mu mpera z'uyu mwaka wa 2025 aribwo izajya ku isoko. Batubwiye ko mu mpera z'uyu mwaka 2025 aribwo izajya ku isoko. Nubwo harimo abantu bamwe na bamwe batari babona KYC, urugero nkanjye ubu mubona murabona ko ubu mfite Ruby 636 ariko kugeza ubu ntabwo nari nabona KYC. Urabona ko abantu banyinjiriyeho na abantu 264 gusa abari active, abari gukora iyi mining ya Ruby ubu ngubu nabangaba 107. Gusa muri aba bantu 200 nje ndakubwiza ukuri ko aba bantu 200 aba bandi 140 batari ku mining, aba bantu bazagaruka. Noneho igitangaje bazagaruka ari uko Ruby yagiye ku isoko. Nawe bazi icyo kintu. Umuntu mwaratangiranye azi ibintu byose ukuntu byagiye bikorwa, hanyuma yanze gukomeza ku mining. Aba bantu nyuma iyi Ruby Network nimara kujya ku isoko nibwo bazatangira ku mining, kandi muzabibona. Nzagenda mbibereka. Urabona ko uyu munsi wa none hari abantu 107, ariko umunsi iyi Ruby Network izajya ku isoko nzabibereka ko n'aba bantu bagarutse, nzabibereka. Ibaze kuba warafunguye account wabona uwo mushinga cyase iyo coin igiye ku isoko ukabona ukagaruka nguje ku mining. Guys, mubeseriye cyane, ntukazajya ujya muri mining hanyuma ngo uyihagarike kandi muzi kuntu bino bintu bitugora. Yego ntabwo bitugora cyane, gukanda rimwe hano ku munsi ntabwo ari ibintu birenze, ariko urumva niba wafashe umwanya wawe ukajya mu kintu ukaza ugafunguramo account ukavuga ngo nawe ugiye gutangira ku mining hanyuma ukagera ukabihagarika, urumva nyine icyo gihe uba wihemukiye cyane. Okay, update rero ngiye kubaha muri Ruby Network ni message iyi niyo ngiye kubabwiraho. Iyi message iyi ngiye baherutse kuduha muri Ruby Network, ndakeka iri kumara iminsi ngahe, iri kumara iminsi igera muri 4, iri kumara iminsi 4 gusa. Natinze kuyibaha bitewe n'ibintu runaka narindi, hari izindi mining narindi gukoraho. Izi message rero ntabwo nuko naje kubona ko ikenewe cyane, niyo mpamvu navuzerekanye bayo. Iyi message rero baratubwira ko hano muri Ruby Network ibijyanye na wallet. Muri Ruby Network hano naberetse buryo dukora wallet, narabiberetse. Niba utarabibonye usubira inyuma urebe uburyo wabasha gukora wallet. Wallet ni uburyo mbega ni kofi yawe nyine, ni kofi yawe ubasha kubikaho Ruby kugira ngo ubashe kuzigurisha. Iyi message rero iratubwira ko muri Ruby Network hari abasikama bateye, bya bindi nababwira ngo wallet ni nk'ikofi. Urabona ko hano harimo akantu k'agakofi nyine. Hari abasikama bateye muri wallet bitewe nuko tubikaho Ruby. Hari abasikama bateye hanyuma bajya ukabona muri wallet yawe ukabona harimo indi wallet. Umuntu aba yemerewe kugira wallet imwe.
uba wemerewe kugira wallet imwe ubikaho rubi zawe, cyetse wenda iyo ubonye biri ngombwa hanyuma ukabasha gufungura indi wallet ya kabiri, ariko wallet imwe ibihagije bitewe nuko urumva wallet ntabwo ijya yuzura ku buryo wafungura indi wallet. Rero hari abasikama bateye hanyuma ukabona ufite nka wallet ebyiri cyangwa se eshatu kandi izo wallet utigeze uzikora. Nta kindi turakora rero, reka tuze turebe kwanza muri wallet yacu ese dufite wallet zingahe. Wallet nahanga hano handitse wallet narakaberetse, akangaka ni akantu ko kwamamaza kano ko uraza ukagakuraho. Oke, narabiberetse uburyo tubasha gukora wallet nahangaha ibarizwa. Tuje muri wallet, reka dusubire inyuma. Hano ndabona isa niyinjiyemo cyane iyi wallet. Oke, urebye hano ubundi iki nicyo gice cya wallet. Iyo wallet utari wayifungura ni gutya haba hameze, gusa aka ntabwo kaba gahari, kangaka ntabwo kaba gahari. Aho tubasha gufungurira wallet, aho dukorera wallet yacu nahangaha. Hano urabona ko hano handitse ngo you can add a new wallet here. Hano nyine niho ushobora gukorera wallet nshyashya. Rero hari abantu ubusanga ukabona afite wallet zigera muri eshatu. Ubundi hano muri Ruby Network ukuntu bimeze, umuntu yemerewe wallet eshatu. Murabibona, ndakeka murabibona, umuntu yemerewe wallet eshatu. Ariko hari abantu bagiye bafungura wallet, urugero afunguye wallet imwe ariko yajya kureba agasanga afite wallet eshatu, izo wallet atigeze azikora cyangwa se wallet ebyiri yakoze wallet imwe. Rero iri tangazo Ruby Network yashyize hano niryo rivuga ko abo bantu babonye ama wallet adasobanutse. Wenda urugero ugasanga wifunguje iyo wallet imwe ugasanga ufite wallet idasobanutse. Hano ushobora kuza ukaripotinga iyo wallet. Ahangaha barakubwira ko hano guys, mujye munyihanganira, mba nshaka kubereka akantu ku kandi kugira ngo ataza kugira ibintu bibacika. Hano barakubwira ngo ugomba kuza ukaripotinga iyo wallet mo hano. Urabibona ngo submit a report at the official URL. Hano nyine barakubwira ko iyi ariyo link, iyi niyo link ushobora kuripotingiraho iyo wallet. Iyi link ushukayikandaho, rikanyikandeho nse n'uyinjiyemo, ushukayikandaho imeze gutya. Urabibona ko iyi link imeze gutya. Hano iyi link biba bisaba gushyiramo email yawe nyine. Biba bisaba gushyiramo email yawe kugira ngo uze utange amakuru y'iyo wallet. Uraza ukabanza ukayifungura nyine ukayihuza na email yawe. Nuko ahase mbihuzera, ariko gutya ngiye kubihuza byaba birebire, video yabigiye kuba ndende. Gusa uraza ukayihuza niyo email yawe hanyuma ugatanga report nyine, ukaza ugatanga report ya wallet yakwinjiriye. Uraza nyine ukuzuzamo imyirondoro byose ukabyuzuza, hanyuma iyo wallet Ruby Network ikaza kuyireba niba ari y'abasikama hanyuma ikayikuraho. Gusa ukamakinga sure ko wallet utanze atari yawe, kuko hari igihe ushobora kujya gutanga wallet ugasanga utanze wallet usanzwe ufiteho coin, kandi ibyo bintu ntabwo biba byemewe. Ugomba gutanga wallet uzi neza ko atari yawe, cyangwa se yindi wakoze mu buryo utazi, akaba ari utanga kugira ngo babashe kuyihanagura, babashe kuyikura ku murongo nyine, usigarane wallet imwe yawe uzi neza ko ufitiye zira seed phrase, zira QR code, mbega nyine ya wallet uzi neza ko ari yawe akaba ariyo usigarana. Naho iyo utazi neza ko ari yawe ukayitanga hariya kugira ngo babashe kuyisiba muri system. Noneho hano Ruby Network ikakubwira ko izi arizo website zemewe, aya niyo mazina yayo cyangwa se social media, izi nizo social media zabo zemewe. Ubwo uramutse ubonye message ije nko muri email yawe cyangwa se ahandi hantu hariho hose ikwereka social media zitari izi ngizi, icyo gihe uzamenye ko ari abasikama, ari abantu bashaka kukwibira coin zawe za Ruby. Mba ngerageza kubaha utuntu twose kugira ngo ibintu mujye mubasha kubigendamo akantu ku kandi. Izi nizo website zemewe za Ruby. Hano nukuvuga ngo hano harimo ama website menshi iyi ngiyi niyo tubasha kureberaho amakuru ya Ruby Network yasohotse. Iyi ngiyi hano nyine uraza ukarebaho update nyinshi. Iyi ngiyi bita Ruby News. Iyi ngiyi niyo tubasha kureberaho amakuru mashyashya yari muri Ruby. Iyi ngiyi nuko biri gutinda bitinze, murazi ko bino bintu by'ama crypto murazi ko bibasha gutinda mu kuntu. Urabibona dore ni yingiye, urabona ahantu haba harimo amakuru menshi agiye atandukanye. Iyi rero iyi
iyi message baduhaye muri iyi Ruby network nicyo ngicyo ushatse kuvuga. Ugomba kuza ugahanagura ayo ma wallet yandi yarimo utazi neza kugira ngo ubashe gusigarana wallet yawe uzi neza. Murabona ko ngiye mfitemo wallet imwe bitewe nuko nimwe nafunguye, ntabwo nigeze mfungura ama wallet menshi. Kugira ngo rero ubashe gutanga ntuze yayo link yayo, uraza ugakopiya aka kantu nyine, uraza ugakanda hano handitse copy aho kawenda mbibere iki neza. Uraza ukareba kano kantu ukagakopiya, hanyuma umaze kugakopiya uragenda ukagatangamo hariya hari ababa kweretse ngo wuzuze iriya myirondoro kugira ngo iyo wallet yawe babashe kuyihanagura muri system. Ndakeka ari byo ngibyo. Aya niyo makuru yari muri Ruby network. KYC kugezana n'izi sa ntabwo bari badutangariza tariki bazazitwemereza, ariko ubwo badutangarije ko Ruby izajya ku isoko muri uyu mwaka, KYC dushobora kuzibona vuba bidatinze. Nkuko bahora batubwira ko KYC tuzazibona vuba bidatinze. Na migration mbibutse ko ndabiza abantu benshi bari muri Ruby network ni bashyashya ntabwo bazi migration ngo ni iki. Migration ni uburyo iyo wabonye KYC nicyo kindi gikorwa cya kabiri kibasha gukurikiraho, gufata Ruby uzimura uzijyana muri wallet hano kugira ngo ubashe kuzigurisha. Iyo Ruby zageze hano muri wallet nguko muri kubibona, murabona ko hano mfitemo Ruby 1000 gusa. Izi Ruby nizo naguze bitewe nuko murabizi ko ntabwo nari nabona KYC. Izi Ruby nizo naguze. Izi Ruby 1000 urabona ko zihwanye n'amadolari 5000. Urabibona zihwanye n'amadolari 5000. Ndakeka ari nka miliyoni 7 z'amanyarwanda. Izi Ruby zihwanye n'amadolari 5000. Urabibona neza cyane. Izi nizo naguze. Rero iyo ukoze icyo bita migration ni ugufata Ruby uzimuriramo hano muri wallet. Urabibona iyo niyo bita migration. Iyo umaze kuzigeza hano muri wallet icyo gihe nibwo bawemerewe gukora iki, kuzigurisha. Ruby zawe zose bawemerewe kuzigurisha. Okay, noneho abantu turi gukora ara niyo makuru yari muri Ruby network. Abantu turi gukora iyi Tokecoin izajya ku isoko ejo bundi mu kwa 11. Iyi Tokecoin nabagira inama abantu batari kuyikora muyikore hakiri kare, bitewe no kurumva mining izajya ku isoko ejo bundi mu kwa 11 n'ejo bundi. KYC tuzazikora ejo bundi mu kwa 10. Abantu barimo rero harimo abantu bagezemo kera kabisa, ubungu bameze neza. Mbibutse ko iyi Tokecoin imaze amezi iri kumara ukwezi kumwe. Ndabona mining yanjye yanahagaze. Iyo ushaka kumininga uza hano kuri start mining ahangaha. Iyi Tokecoin navuze ko ntari buyivugeho, ariko ntari berekanye ivugeho n'utuntu dukeya. Iyi Tokecoin izajya ku isoko ejo bundi mu kwa 11. Niba utari kuyimininga nakugira inama yo kuyimininga hakiri kare. Niba utari winjiramo urebere referral code ahangaha kuri screen yawe, hanyuma uze ujoininge nawe ubashe gutangira kumininga iyi Tokecoin izajya ku isoko ejo bundi. Okay, ayo niyo makuru yari yahari. Niba utari wajoininga Ruby network wayijoininga hakiri kare, bitewe no kurumva nibizajya hanze nibizajya ku isoko muri uyu mwaka, urumva ko haracyari igihe wayijoininga kugira ngo ubashe kugira ute nawe uzabashe kurya kuri aya mafaranga tuzarya muri izi mining. Hari indi mining turi gukoraho iyi PX network yo turacyayifiteho igihe. Imyaka 2 ni myinshi iyo ntabwo ari ngombwa kuyivugaho cyane. Hakaba hari ni Pybase cyangwa se Velo. Iyi ngiyi Pybase nayo nta byo kuyivugaho byinshi bitewe nuko iyo ntabwo ikunda gutanga update. Gusa mining nababwira gukoraho cyane muri iyi minsi ni Ruby network ni Tokecoin, bitewe nuko nizo zifite ikizere cy'ejo bundi cyuko zizaduha amafaranga. Guys, niba utari wakanda like kuri video rero nkandira like, hanyuma niba utari wakanda subscribe ikande kugira ngo tujye tubana no mu zindi video. Niba hari igitekerezo ufite cyangwa se hari ikibazo ufite aho ngaho muri comment, hanyuma niba ushaka kutujoininga muri group WhatsApp cyangwa se kuza muri channel uzajya uboneramo amakuru y'izi mining, ureba aho ngaho muri comment cyangwa se muri description urabonamo link mbanazipininzemo.